impera z'icyumweru zitayamatswe abakurikira politiki yo mu Rwanda ku minsi ikurikirana kwa gatatu Kamena no kwa kane Kamena 2017 amwe mashyaka y'ingenzi mu gihugu PSD na PL nibwo azatura ku mugaragaro niba azatanga abakandida mu matora y'umukuru w'igihugu ya 2017 nkuko abigenze muri 2010 cyangwa se niba azashyikira undi mukandida nkuko byagenze muri 2003 kongera icyo kintu kirimo nuko hari na anniversaire hari isabukuru y'imyaka 2003 tumaze dukora mu nzira ya demokarasi dukorana n'abandi mu kubaka igihugu tunishimira ko ibyinshi bya bigerwaho n'ibindi byinshi bigenda bigerwaho naho kuba abantu batazaho duhagaze nta gitangaza kirimo kuko kongera ubwayo nitanga umurongo izakwa gatatu rero kandi bazarara bahamenye cyo narabwira cyo nuko dufite uburenganzira busesuye bwo kuyaka ibyo rero byose biremewe kongere niza duho murongo nyaho icyo mbona cyo kumutanga no kutamutanga byombi byashoboka hari giye washyigikira cyangwa tukagira uwo nkuko twabikoze muri 2003 cyangwa se bakavuga bati uyu ngu yarashoboye niwe ugiye guhangana n'ibihe birimo kumushakashatsi n'umusesenguzi mu bijyanye n'imiyoborere na politiki bari Huta Pacific ibyemezo bizafatwa n'iyi mitwe ya politiki bizashingira ku mpamvu zishobora no kugira ibisobanuro bitandukanye mu buzima bwa politiki ndamutse bagatanze byagaragaza ko ayo mashyaka amaze gukura agana ku ntego yayo ko akenshi intego nyamukuru yo gushinga ishyaka abari kugera ku butegetsi baramutse batamutanze hari ibintu bibiri byagaragaza icyambere byagaragaza ko bashyigikiye wa mukandida cyangwa se nibyiza bimaze kugerwaho tugarutse muri context yacu y'u Rwanda ibyiza bimaze kugerwaho bakabishyigikira ndetse n'uwabibagejejeho cyangwa se wabagejeje ku gihugu nawe bakamushyigikira baramutse badatanze umukandida kubera ikibazo cy'ubushobozi icyo gihe byagaragaza isura mbi ya mashyaka kubera ko babagaragaje ko mu by'ukuri badashoboye PSD na PL ni amashyaka yombi yavutse mu nkubiri y'amashyaka yajegeje ubutegetsi bwa Habyarimana ndetse na nyuma y'urugamba rwo kwibohora akaba afite uruhare mu buzima bw'igihugu no mu buyobozi butandukanye haba muri guverinoma inteko ishinga amategeko n'ahandi aya mashyaka yombi kandi niyo aza kurikira umuryango FPR Inkotanyi haba mu matora y'umukuru w'igihugu ya 2010 no mu matora y'abadepite aheruka Jean Pierre Kagabo i Kigali.